Ibihe byiza nshuti bakunzi ba Precision TV nk'uko musanzwe mubimenyereye njye ndi Shema Ivan Brian mbagezaho ikiganiro cya Sport Zone. Muri Sport Zone twaganiriye n'umwe mu batoza bakomeye mu Rwanda, umutoza wanditse amateka yakiniye ikipe y'igihugu atoza amakipe akomeye nka APR, Rayon Sport. Uwo mutoza rero nta wundi ni Kayiranga Baptista. Reka turuke gato turaza tubagezaho ibiganiro twagiranye nawe. Mukande likes, subscribe, comments zanyu kugira ngo tumenye uko mutekereza ku kiganiro cyacu. Anyway, igitekerezo cyawe ni ingenzi kuri twebwe. Mirewe kocha. Mirewe neza. Amakuru yanyu. Meza. Twongeye kubasanga hano ku kibuga cy'imyitozo kugira ngo tubabaze. Turi kubona muri gutoza abana batoya, ntabwo turi kubabona mu ma equipe makuru muri Premier Division mutoza ma equipe, kugira ngo mudusobanurire ingamba mufite ni n'akazi murimo murakora kariko. Ingamba mfite muri kino gihe ni ingamba ya iri very social, ingamba iri social yo gufasha yo kwegeranya abakinnyi bakiri batoya. Navuga ko si bato, urumva umuntu w'imyaka 16 n'irindwi 19 18 ariko ni abakinnyi urumva bagifite icyerekezo, bari gushakisha icyerekezo cy'umupira, bakeneye imyumvire n'imyitozo. Ni icyo rero ndi gukora muri no minsi, ntabwo ndi mu cyiciro cya mbere cyangwa cya kabiri. Ariko hari abakinnyi bo mu cyiciro cya kabiri akenshi bagenda baza nyine bakatwisunga kubera imyitozo. Abo ngabo rero muri no minsi nibo turi kumwe nabo. Ni icyo gikorwa ndimo, ariko bitavuga ko aricyo niyemeje. Ni periode gusa yo gufasha abakinnyi kuko nta kandi kazi mfite ku bijyanye n'umupira w'amaguru. Bikaba rero occupation imfasha kandi ifasha bariya abakinnyi kugira ngo igihe cyanjye muri bino bihe kidapfa ubusa. Mu gihe rero ngitegereje akandi kazi ko gutoza ikipe yari yose, ni ibyo ngibyo mu by'ukuri. Ni ukuvuga ngo koca, iyo ubonyemo nk'umwana ushoboye uramushakira ekipe cyangwa uramugumana? Ntabwo namugumana. Ngewe iyo ashoboye hari ugushobora daboro by'impano, ukabona ko ari mu mukinnyi ufite impano ariko ugasanga ko atarashobora, uwo ngo ndamutoza nkamwe icyerekezo, nkamuganiriza, hanyuma tugashaka amamace, agakina amamace. Hanyuma kenshi kuri uyu munsi abakinnyi urumva b'iyo myaka kenshi urasanga ahantu mbashyira mu makipe, usanga ari mu cyiciro cya kabiri. Ntago mu by'ukuri bagifite baratagira imbaraga zibajyana mu cyiciro cya mbere, ariko ubona ko mu myaka ibiri abo bakinnyi, mu myaka ibiri itatu bazaba aribo bakinnyi, uzihangana azaba ari mu bakinnyi bari mu mupira w'ikino gihugu nk'uko abandi bose barimo gukina. None koca, kandi kabazo najya ngo nkubaze, abana ufite ntabo wabonye bashoboye wigeze ubashakira nk'ekipe? Hari nk'abana waba warazamuye bari muri Premier Division? Muri Premier Division ubu uretse mubo twakoranaga, ndumva bakinnyi ari muri Premier Division twakoranye ntangira iki gikorwa, ntabwo ari benshi. Ariko ndumva bagera nko muri hagati ya 5 n'10. Ya mamazina ntago ahita aza neza, ariko nkabitwa bandikwe muri Marine banyuze aha hantu, bitwa ba Trezor muri Marine banyuze hano, bitwa Patrick bagiye muri Gicumbi banyuze ahangaha, Aripe asubirayo mbere yuko ajya muri Musanze yanyuze hano. Twakoranyeho igihe gitoya. Ubu hari n'abandi yenda, ariko abenshi bari mu cyiciro cya kabiri, abo nabo mu cyiciro cya mbere ushobora kwibuka. Hari n'abandi bagiye bari mu cyiciro cya kabiri benshi, mu cyiciro cya kabiri harimo benshi banyuze muri iki gikorwa, baritoza hanyuma bajya mu cyiciro cya kabiri, bahindura amakipe se cyangwa se binjira mu cyiciro cya kabiri ari ubwa mbere binjiyemo. Kocana, nifite akandi kabazo k'amatsiko, ekipe yawe cyangwa ni centre yaba yitwa gute? Yitwa Revelation cyangwa Revelation Training Center. Ni uko nk'uko yitwa Revelation mu Kinyarwanda, nk'abadashoboye kumenya Icyongereza cyangwa Igifaransa. Yihishurirwa cyangwa se icyahishuwe. Sawa, murakoze koca. Yego, namwe murakoze. Rero twari tumaze kuvugana n'umutoza, twegereye umwana mubo Kayiranga atoza, reka nawe tumubaze
agira icyo atubwira ku byo byaba byaramufashije aho yaba amugejeje reka nawe atangira twibwira murakoze njyewe nitwa Diedone aba ndi umukinnyi Koca Kayiranga atoza nkaba ndi muri bamwe ya forumye nyine tukaba twifuza kuba twatera imbere mu gukina umupira mu Rwanda rakoze Diedone ubundi Koca yavuze ko afata abana akabashakira ama ekipe Koca yaba hari ekipe yaba yaragushakiye ya arimo ekipe zimwe bavugana ariko ikibazo kiba kirimo nyine abari umukinnyi individuel kuba atarakora ngo abashe kuba yajya muri iyo ekipe ariko kuba biri mu nzira biragenda bikorwa gake gake okay urakoze ubu ngubu uri gukina kwa Kayiranga gusa cyangwa hari indi kipe ukinira oya ntago ari kwa Kayiranga gusa hari ikipe nkinira ikipe yo muri DZM division yitwa Gasabo Gasabo akareka ka Gasabo cyangwa Gasabo tu gusa ya uko mbizi ni Gasabo gusa ntago ari akarere nuko bayitiriye Gasabo okay none Diedone ubona yo ukora imyitozo Batista guha cyangwa iyo Gasabo ibaha ni ihe ikugirira akamaro nkawe umukinnyi ushaka gutera imbere ukagera kure ukazakinira ama ekipe akomeye imyitozo giye nkora yaba ari ya Gasabo ni akayiranga yose iramfasha kuko ntago ngenje mfa gusuzugura imyitozo y'umutoza runaka kuko yose nimba numva imfashije kandi iyo ndi gukina mbona ko ndi kugenda nevora ntera imbere gake gake nkubo iyo wewe wikoreye isuzuma ubona haraho wageze Kayiranga yaba yaragufashije ugeze mu rwego rw'imikinire yawe ya iyo ndi gukina urugero wenda nk'iyo mfite nka match ejo ubona ko ndi gukina neza na indi match yindi na ukabona ko hari ikintu ndi kugenda mbona mu buzima bwanjye bwo gutera imbere mu mpira mu Rwanda akabazo kamatsiko Diedone ubundi ukina ku ye mwanya nyina kuri numero 9 ndi umwataka uri mu pointer urabitsinda se eh ndabitsinda nta cyose okay koca yavuze ngo ajya bashakira Mike ma match mu gakina na ma equipe yo muri Premier Division ni nahe ma equipe mwaba mwarekinye nayo ya amakipe twakiri nayo harimo ikipe ya polisi akaza ikipe ya AS Kigali na Bugesera ndetse na APR izo kuvuze kuri umwataka waba warabitsinze cyangwa byaranze narabitsinze ubona ejo bundi tuzatukubona muri Premier Division kwa kwanya ya imana nimfasha uzambonamo abari hirya no hino mu ntara zose z'igihugu abari hanze y'igihugu Texas California twongeye kubasuhuza nje ni Shema Eva on Precision TV tubibutsa ko mwakongera muga kanda subscribe likes comment kugira ngo tumenye uko mutekereza tumenye feedback zanyu